tubahaye ikaze nshuti bakunzi bacu ku Ibendera TV. Njyewe nitwa Anakriti Ntirushwa, mbahaye ikaze nanone kandi ndabashimiye. Nkuko bisanzwe rero tugiye kumanuka tubagezaho iyi inkuru yakomeje kuvugwaho n'abantu benshi cyane, aho umuhanzi Sheebah Karungi yakomeje kuvugisha benshi aho yagaragaye mu ruhame yambaye ubusa. Ni mukanya gato cyane nkaza aturambura iyi nkuru yose uko yakabaye, ariko ndakubutse gukora like, subscribe, share ndetse ukanakora comment ku nkuru utubagezaho umunsi ku munsi. Ni mukanya gato cyane. Umuhanzikazi wo mu Uganda Sheebah Karungi yongeye kwibazwaho n'abakoresha imbuga nkoranyambaga ubwo yashyiraga hanze amafoto yambaye umwambaro w'imbere gusa. Sheebah Karungi yongeye kwiyereka abafana be mu mwambaro udasanzwe aho yagaragaye mu busa, asa naho mu by'ukuri yiyambariye uko yakabaye. Sheebah Karungi ni umuririmbyi w'icyamamare muri Afurika y'Iburasirazuba, by'umwihariko akaba azwiho kwigaragaza mu mafoto nk'umukobwa ukurura abagabo ku buryo budasanzwe. Sheebah Karungi hakunze kumvikana mu itangazamakuru yivugira ko we nta kibazo na kimwe abona mu kwambara imyambaro igaragaza ibice bye by'ibanga. Ni mu gihe itegeko rya Uganda rihana umuntu wese ukwirakwiza amafoto y'urukozasoni agamije kuyobya urubyiruko no gukurura abantu bo mu gitsina icyo ari cyo cyose. Sheebah Karungi ngo yishimira uko yambara, utabikunda ntibimureba. Mu magambo yaherekeresheje ifoto yashyize ku rubuga rwe rwa Facebook, Sheebah Karungi yavuze ko we ataba yitaye ku byo abandi bamuvuga, ahubwo ngo yita cyane ku cyo yiyizi kandi azi neza ko ari umwamikazi w'umuziki wo mu karere. Mu bitekerezo by'abamukurikira benshi bagarutse kumurata ikimero cyiza, bamwe bakananyuzamo bakamwaka nimero za telefone ngendanwa ngo baze kuvugana biherereye. Dore bimwe mu bintu bitera abakobwa cyangwa se abagore kwiyambika ubusa mu ruhame nk'uko byagiye bitangazwa na bamwe mu babyeyi bakuze b'igitsina gore. Ku mwanya wa mbere ngo haza kuba umukobwa cyangwa umugore yaba akora umwuga w'uburaya. Ku mwanya wa kabiri ngo uyu ashobora kuba umuco yakuriyemo ubimwemerera. Ku mwanya wa gatatu ngo ashobora kuba agiye koga kuri piscine aho ya kwambara bitandukanye no kuba undi ya kwambara nk'ugiye gusenga cyangwa mu bukwe. Ku mwanya wa kane ngo uyu ashobora kuba ashaka gukurura abagabo. Naho ku mwanya wa gatanu ngo uyu wambaye nk'uko yavutse ashobora kuba yarabitojwe n'ababyeyi be bamubyaye, aho ngo nabo byaba bishoboka ko ariko bakunze kwiyambarira. Hagakomeza hagarukwa no ku zindi impamvu zinyuranye mu by'ukuri tutavuga ngo turangize. Nubwo tugarutse kuri ibi byose, cyakora uyu muhanzi kazi w'Umugande Sheebah Karungi ngo yagaragaje muri ibi ngibi icyaba cyamuteye kwiyambika no kwifotoza amafoto agaragaza uko yavutse. Mu gihugu cya Uganda nubwo haba imico myinshi, ariko hakunze kuba ababyeyi b'igitsina gore bakomera ku muco w'uko ubwambure bw'umukobwa bukwiye kubikwa kure ndetse bukabungwabungwa ari nako bwubahwa. Ni ibintu rero bihabanye n'ibyo uyu muhanzikazi Sheebah yakoze kuko we yabushyize ku karubanda. Reka mbashimire cyane, nanjye nkomeze kubifuriza kugira ibihe byiza mukurikira inkuru tubagezaho. Nitwa Anakriti Ntirushwa ku Ibendera TV, mugire amahoro cyane.